Pastor, niba inkuru za Kirezi warazumvise muri iyi minsi? Niko namubwiye narababaye cyane. Numurokore mugenzi wanjye. Nta na rimwe aransanga nituraganira, ntazi ibyambayeho, ntazi aho nanyuze. Nta nubwo ntagari intyoza ngandushe kumenya uburyohe bw'umuryango, sibyo? Ntabwo ndi umugore w'ikigoryi. Yabyanditse akiri umusore. Utazi uburyo abyanditse vuba bimaze iminsi. Yabyanditse mu bihe byashize. Ntabwo urumva muri we ni nko kubona mugenzi wawe yarashwe, muhuje ubugenzi ukaza gakubita icumu kamusogota mu mutima. Yes, ubu buryo. Hari inkuru maze iminsi mbona y'umubyeyi bita Kirezi Esther hano kuri social media n'ubundi umugabo we yaraje kuri YouTube avuga ibibazo bafitanye bigiye bitandukanye birimo ngo kumufatira mu ma video call ngo yambaye ubusa hamagarana n'abagabo n'ibindi bintu bitandukanye by'ubusambanya mushinja kandi akabivugira mu ruhame. Uramutse ugize umugisha wo kwicara na Kirezi iminota 2 mwagirana ikiganiro giteye ute? Ndamutse ngize umugisha wo kwicarana nawe. Yego. Icyambe Nshuti bavandimwe mudahema kudukurikira mu biganiro bitandukanye tubagezaho buri munsi uko bwije no bukeye, reka tubasuhuze cyane aho muherereye. Turabizi ko mudukurikira muri impande enye z'isi zitandukanye, abari mu Rwanda, muri Afurika muri rusange, hanze y'u Rwanda, muri Canada, muri Europe ndetse n'ahandi. Turabizi ko dufite abakunzi benshi cyane bakurikira ibiganiro byacu. Njye nitwa Bikemu, ndomwe mu bagiye kuyobora kino kiganiro. Nagiriwe umugisha n'Imana. Iki kiganiro kiratambuka ku mateleviziyo menshi atandukanye, harimo n'iyo ngiyo uri kureba nyine, ariko sindi njyenyine muri aka kanya. Ntewe iteka ryo kwicarana n'umuntu wundi hano ukomeye mutareba, ariko navuga buriya murahita mumumenya. Uraho wa mugabo we? Uraho Bike. Nitwa Fidele Gatabazi, turabakiriye mu izina rya Yesu, kandi ntabwo turi twenyine, dutewe iteka no kuba turi kumwe n'umubyeyi n'umusore. N'umubyeyi n'umusore nari nabitiranije, ubu nari natangiye kubonamo couple. Kumbe n'umubyeyi n'umusore, umubyeyi n'umuhungu. Reka tuhite tunabakira abantu bareke ko bareba gusa mutavuga. Turabakiriye mu izina rya Yesu. Pastor, murakoze cyane. Umeze neza? Ndashimira Imana. Wambaye neza, urasa neza. Murakoze. Usoje umwaka usa neza, si byo gushima Imana? Hari umuririmbyi yoretse kuvuga ngo ntabwo twakwirengagiza uruhare Imana yacu yabigizemo. Imana ishimwe cyane. Aha, twakirire Bob. Ntakiriye barasa ubundi umwana uri wabo baramwakira. Mwakire ku bw'itegeko. Ariko feel at home. No kuri cyane. Nitwa Bob Sumaire. Abantu benshi bari kudukurikira bashobora kuba banzi kwijwi gusa ariko batambona. Wari byahishwe none bari byahishuwe. Hari igihe kigera umuntu agahishurwa. Yego. Turabakiriye mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Iki kiganiro turaza kuba kiryoshye kuko kirimo umusore kikabamo n'umumama. Harimo impanuro nyinshi. Twagiye kubabwira. Genda umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa Gira Neza. Uri kumwe na CEO wa? Abandi kumwe na CEO wa. Umuyobozi akabona fondateri, nibyo niko babyita. Yego. W'ikinyamakuru cyitwa Nkunda Gospel. Nkunda Gospel. Turabakira, urumva turi kumwe n'aba CEO. Kirakomeye cyane. Afite n'ibindi yandika, ngiye mvuga gusa ko baranandika. Yego. Kubera ko ikiganiro tugiye kugira ari kirekire kandi kiri buze kugira impact ku muntu wese uri bugikurikire, turagira ngo amagambo turi kuvuga abe umugisha. Niyo mpamvu dushaka gusenga Imana kugira ngo abe ariyo iyobora iki kiganiro. Twakiriye Pastor kugira ngo asenga Imana. Murakoze cyane. Kadusenga. Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye. Icyubahiro ni icyawe. Igihe cyose uri umubyeyi uzi kuzuza inshingano ze muri twe.
kandi dufite amakuru ko mu bintu byose tunyuramo yaba ibyiza cyangwa ibibi bisoza habitsemo ishimwe ryawe. Tuguhaye icyubahiro kubw'uyu mwanya udasanzwe utwemereye kuganira n'isi. Turakwinginze kugira ngo uhagarare mu kiganiro cyacu, kibi cyo kubaka n'ikibi cyo gusenya, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana igomba kudusengera neza. Mwakoze. Ni ikiganiro tugiye kugirana, kiraza kugenda kizamo amakuru menshi atandukanye cyangwa se ibibazo byinshi, ariko bifite intego yo kwigisha, gucyaha ndetse no guhugura ko baza kubikurikira. Ubwo rero mu gice cy'abantu badukurikiye ntawe uza guhomberwa n'iki kiganiro. Ariko natangira mbaza pasiteri, umusore mwicaranye wamumenye ryari? Igihe kingana icyo muzi? Bobo hashize igihe cy'imyaka hafi 3. Buri 3 nirimo. 3 irimo ubwira narenga. 3 irarenga, nibutse ko irenga. Yego, ubwo haraho nari mfatiye nshaka kumva ko itagera mu 3 ariko irarenga. Twamenyanye kubera umuntu bita Evangélisez Gihozo. Gihozo yarambwiye ati hari ahantu ndi kuvuga ubutumwa isi gafashwa. Rero nawe ndashaka ko unyemerera nkakujyanayo isi gafashwa. Isaho niye. Se nyiraho cyo atari undebye ati nabana urumva barakubashye baranagutinya bakuntumaho. Ndavuga okay. Nibaza abana batinye umubyeyi. Ndabyubaha ngewe kumva ko ngiye kuganira n'abana ijambo ry'Imana no gukomeza imitima, numvaga ari ibintu nyine byiza. Turagenda tugera kuri hoteli Baobasa twabasanze icyo gihe. Yego, niho nabasanze. Bona n'abana bubaha cyane ariko nkabona n'abana beza. Dukora ikiganiro nyine ntanga ijambo ry'Imana, tugahe dutanga ubuhamya, nuko twamenyanye na Bobo nyine arambanira. Kuri Bobo we ni wari umubonye bwa mbere icyo gihe? Pastor nari sanzwe mubona, urumva muri iyo minsi nawe ntiharashize igihe kinini cyane aje mu itangazamakuru, niba ariko nabyita cyane kuri YouTube abwiriza ubutumwa bwiza. Yari asanzwe ndabikora ariko mu rusengero nari ntaramumenya ntangiye kumubona gutya kwa IYOBOKAMANA abwiriza, mbona afite ijambo, mbona afite ibintu byiza ari kubwira abantu. Ariko buriya ku bantu bake banzi barabyitiranya, ariko ngira akantu ko gutinya umuntu tutari twahura no kutabasha guhita mwa-approaching. Yego. Nibaza rero ko ndi bugere kuri Pastor Mutesi. Wumvaga ariko wamwa-approaching? Numva ndabishatse ariko mbura kuntu nzamugera. Noneho muri iyo minsi nari ndimo ndakorana na Igihozo Josiane, nza kuza mbwira ati ariko wazageze kuri uyu muntu ukamuzana tugakwana ikiganiro. Uko nyine bivuze nibwo yahise abikora, n'iki byose mbona birakunze. Kuva ubwo ngubwo tuba turamenyanye na Pastor Mutesi. Yabishyize hanze byose se? Urumva ngo bari bafite amakuru ngo ko nkunda inyama. Ese ndahagera rwose inkoko ndarya byose ndarya. Saba abana bamanyakirije inkoko zo muri hoteli zinahenze. Ubwo nyine ngo bari bafite amakuru bagerageza. Ubundi kwa ko tuzi ko inka ikunda ubwatsi, iyo tuyihaye ubwatsi ntago ishobora kwabirana ubwatsi mu kanwa. Ntago bishoboka. Ubwo rero nabo bari kuvuga mbese ngo ntazabwabirana, barabanza bampata inkoko. Ese sinabyibukaga. Bobo niki cyatuma gushaka kwa approaching Pastor ukimubona? Iki cyagukururaga kuri we? Pastor yari umuntu mu gihe yaraje, icyambere nta bantu twari dufite benshi bari kubwiza ubutumwa bwiza kuri ibitangazamakuru byacu. Uretse ko n'ibitangazamakuru twari dufite icyo gihe byari bikeya, ibivuga ubutumwa bwiza atari ibya n'ibyase icyo gihe ari byinshi biri hungu bitari byakavuka. Abanyamakuru benshi bamwe bandikaga, abandi bakora ku mateleviziyo. Mu bapasteri bari baje cyangwa se bari bahari, yari mu bapasteri bashobora kuvuga ijambo ry'Imana kandi ukumva nta kindi kintu kimusunika. Wenda ibyo byaba ikindi kiganiro, hari ukuntu umuntu avuga ukabona ibyo avuze nyine n'ibyo ashaka kuvuga. Ibya pastor ntibabivuga ngo birangize. Noneho undi yavuga ukabona hari ikintu kiri kumusunika cyangwa se ikindi kintu ashaka nyuma y'ibyo ari kuvuga. Icyo kintu rero nkimubona avuga ati wow, uyu muntu dushobora gukorana. Kandi urumva n'intego y'ikinyamakuru nari mfite byarahuraga kabisa. Avuga ngo umuntu ubutumwa afite
bwahindura abantu cyose bwagiye cyo bufasha abantu nuko mpita mvuga nti pasiteri ntazancika. wow none finally muranicaranye mu kiganiro mva ni umugisha haratanga igitekerezo nawe ukagitanga ni ibintu byiza cyane muranyanganira ni umugisha ukomeye kuba kumwe na Bob na Pastor Mutesi kandi kuri njye banza ari ubwa mbere tugiye kuganira ariko nubwo ari ubwa mbere si ubwa nyuma kubera ko mfite ibintu mbabonamo byinshi bikomeye mwembi bishobora guhinduka impamba y'urugendo ku badukurikiye par rapport na segiteri mwicayemo yitangazamakuru rya gikristo cyane rikorera kuri YouTube umwe yari bakora kuri Gira Neza TV agira ibiganiro byiza cyane byo guhugura baba urubyiruko urukundo kugira neza nyine birumvikana undi ari muri kariyeri ya gospel agira ibiganiro bitangaza inkuru zo muri gospel ndetse n'ivuga ubutumwa muri rusange urumva ibyo bintu byose ninza kubihuza dushobora kuza gukuramo ikintu twaha abantu kandi Yesu akabiduheramo umugisha. Pastor kuri uyu musozi wicayeho uyu munsi wa gospel cyane ikorera kuri YouTube mu gihe uhamaze n'iki kintu ufite wishimira kurusha ibindi ni kunenga? Urakoze cyane. Ibintu nishimira ni byinshi ariko sinzi niba hari ikiruta ibindi. Ako wenda icyo nashyira hejuru yego gikomeye ni ukubona abantu barakira ubutumwa bwiza bakakira agakiza binyuze aha kabiri abandi bakabohoka bagashira umubabaro n'agahinda kandi batarapfa batavuye no ku isi bakabasha kwakira ibintu bakabigenda hejuru bakabibamo mbese ibyababayeho ntibibabuze ibyababayeho bibabuze kubaho hari abo bishobora kubuza kubaho bikubaho bikanakubuza kubaho uko wakagombye uriho kuba uriho so nibyo bintu nishimira cyane yego yego abantu ibintu byinshi ariko ibintu bibiri nishimira kuruta ibindi ni abantu nabonye bakira ubutumwa bwiza bo uzi kugira ngo umuntu yatura agakiza ari muri Omani umuntu yatura agakiza ari mu kindi gihugu agapfukama akatura ijambo ry'agakiza neza agakizwa ntaho mwahuriye muri babiri ari ubutumwa bwiza yumvishe uzi kugira ngo umuntu akubwire ngo naringiye kwiyahura ndabiretse ngiye bwa mbere na mbere umuntu wa mbere wafashijwe nari nabwirije ari kuri audio ni Joel wazaga akamfata ama audio akajyana umuntu wa mbere wangezeho yangeze yambwira ko yaragiye kwiyahura siko nangiye kukubaza message wakire bwa mbere yaravugaga iki niyo ugera kuri YouTube niwe muntu wa mbere wangezeho arambwira ngo yapanze gahunda yo kwiyahura ngo ajya kuri YouTube ngo shaka amateka y'abantu biyahuye none ngo yanditse amateka ekada hayitazi icyigisho kivuga ngo buri muntu ku isi afite amateka ye urambaye imyenda y'icyatsi iyo myenda narayibitse arambwira ati ndayiguze n'ujya ujya kunyambarira imyenda ujye ubinsaba amafaranga wayiguze ndayaguhaye yambwiye ntago ari yanjye niye ibitse muri garderobe njya kuyambara nabimusabye arambwira ati none ndebye amateka mbona umudamu ati nkurikira ibintu umudamu ari kuvuga cyane cyane twe mu rusengero rwacu abadamu batanavuga ati ndabikurikira nsanga yaragiye kwiyahura ngo kubera umugore ati nsanga ninjye ufite amafuti kuko ntamenya amateka y'umugore wanjye ubwo nendi kwigisha ko umuntu agomba kumenya amateka y'umuntu mbere yo kumucira urubanza no kumuvuma no kumuseka kuko iyo yamenya hari usanga wagombye kumufasha niyo message nakiriye bwa mbere umuntu arambwira ati mu buzima ndabohotse uri umuvandimwe wanjye tuba inshuti tubavandimwe abantu benshi bazi ko tuvukana kandi ntabwo tuvukana abohoka gutyo yes abohoka gutyo birangira gutyo tuba inshuti gutyo n'ibindi byose tugakora tukagira gute niyo message ya mbere nakiriye mpita mbona ko bya bintu biri gukora biri kubohora imitima y'abantu hanyuma umuntu akaza ati nari nihebye menye ko Imana igira neza utumye ngarura Imana icyizere
ni ibyo bintu byanshimishije kuruta ibindi. N'ibindi narishimye, ariko bibiri byanshimishije kuruta ibindi nuko abantu babohotse mu buryo bw'umwuka bakanabohoka mu buryo bw'umubiri. Hakabamo kubabarira, ko nigishije kubabarira, abantu barababarira. Izo bazita imbaraga z'ururimi. Abo ijambo ry'Imana banga ururimi ngo ni rwo rwica kandi ni narwo rukiza, ngo abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana. Ubwo rero ururimi rwawe rukoresheje nk'urwakiza abantu. Urumva pastor, turacyaganira, nicyo unenga, nakubaje icyo wishimira kuri uyu musozi utuyeho, kuri iyi mihanda ya YouTube, nicyo unenga noneho. ubundi sinkunda kunenga cyane, ariko si uko ibyo unenga byabura. Ako suko ibyo nenga byabura, nanone sinkoresha kunenga, nkoresha kuvuga ngo byakabaye bikorwa gutya. Byakabaye bikorwa gutya. Nasomye ijambo rimbwira ngo ijambo ryose riteye isoni ntirikabe mu kanwa kanyu, ngo ahubwo uko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza. Kantu k'uburyo rero ugatindeho. Ubundi icyo nshaka kubwira, mujye muvuga iryiza kugira ngo ribashe guhesha abaryumvisha iki umugisha. Amen. Ni ijambo ryanditse muri Bibiliya. Yego. Ahangaha abantu batagira ngo ndimo ndi gutubura, ngo uko mubonye uburyo Abefeso 4:29 haranditse ngo ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu, ahubwo uko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza ryose ryo gukomeza abandi kugira ngo riheshe abaryumvisha umugisha. Akantu mbona kakabaye gakorwa uburyo katari gukorwamo ni ukugira ngo Imana igufate, ikugirire icyizere, igutereke imbere y'isi, iguha uburyo. Abantu bose ntago babonye ubu buryo dukorera. Yego. Ntago babufite. Yego. Noneho Imana iguha uburyo. Umwe mu bantu babonye uburyo. Donc kubona uburyo nabyo ni chance. Ni chance. Yego. Yes. Kuko ntago ibi bizahoraho, ikimenyetso cyuko bitazahoraho nuko bitahozeho. Noneho ukabona ubwo buryo, uri imbere y'abasaza n'abakecuru, uri imbere y'abagore n'abagabo, uri imbere y'abahungu n'abakobwa, uri imbere y'abana bato, isi Imana irayiguhaye ngo uvuge ijambo rihesha abaryumvisha umugisha. Warangiza ukavuga amagambo. Yes. Urumva ndimo ndivuga naba. Yego. Akantu nagaye kunenga byo biba byafashe indi ntera, ni binini cyane, katakabaye gakorwa gutyo. Wenda ni igihe nanjye naba narahagaze nafata kamera nabona uburyo abandi badafite, batagifite. Erega hano turi hahoze abandi, hari n'abahoze kandi batagifite ubwo buryo. Nabubonaho kugira ngo mvuge amagambo yo guhesha abantu umugisha, nkavuga amagambo mabi. Rero ako kantu niko konyine kabi ko kuba wabona uburyo, Imana iguhaye uburyo, warangiza aho kugira ngo uvuge ijambo rihesha abaryumvisha umugisha mu buryo bw'umwuka cyangwa ubw'umubiri, ahubwo ukavuga amagambo yo kubakubita no kubasubiza hasi no gutuma bavumwa. Erega ibintu dukorera ahangaha n'igihe bituma abantu babura umugisha, kubera ko barabibonye nabo batangiye kubivugaho, tubakururiye imivumo n'ibiki byose, kubera ko ari twe twateye iyo mbuto irimo irera. So rero umuntu wese wakaba yarabonye uburyo bufata mikrofone, yakaba yarakoze ikintu gikomeye cyane, kuko iyi ngiyi uba uri ku isi, byibuze isi ugahisa ikintu gikomeye, izasigara igukundwana nacyo kugeza n'igihe uzaba utagihari, bakaba bazaba bakiri kukiryaho baryaho. Ubwo buryo Imana ihaye uburyo, n'undi wese uzahabwa uburyo azagerageze avuge Imana nk'Imana, ntayivuge nkawe. Kuvuga Imana nk'Imana utayivuze nkawe. Yego, nashaka kutanga inyunganizi. Ntago mfite experience ikomeye, ariko ikintu pastor avuze kirakomeye, kuko ibintu si ibintu by'abantu bose. Ikizakwereka atari ibintu by'abantu bose ni igihe umuntu aje ari ubwa mbere, cyangwa se abijemo ari ubwa mbere. Umuntu wese ubijemo ari ubwa mbere, ishusho ye y'umunsi wa mbere
itandukana cyane n'indi minsi abimaramo nyuma. Hari aho bikomeza kuba byiza, hari n'aho bikomeza kuba, ariko inshuro nyinshi nk'uko yari abivuze, hari igihe nk'ukabona uburyo umunsi wa mbere akagira ubwenge bwo kuzakoresha neza ari amahirwe yabonye rwose, akaza niba ari ukubwiriza, niba ari umuhanuzi, ariko hacaho iminsi, ntumbaze ibibavangira, ntumbaze ibizamo, akibagirwa ya mahirwe yabonye umunsi wa mbere, akibagirwa ya nyota yari afite yo kubona ya public, yo kubona audience imwumva, none ugasanga atangiye kubikoresha ubu mu bundi buryo udahwanye na cya kintu cya mbere cyangwa se ya ntego ya mbere yari afite. Rero urumva ni ikintu gikomeye cyane kuba abantu kinabaje rwose. Haramutse hari n'abantu badukurikira, wenda badukurikiye, yumva yifuza kuzanyura hano hantu, yumva yifuza kuzagira ibintu ahakorera, ahavugira, azazirikana ikintu cyitwa intego azazana. Niba intego aho ndakubaza cyane, ndaza kubaza intego azanye, niba ari intego aje gukora iki kimuzanye. Nubwo hari abandi bazana intego zitari nziza, ariko ndi kuvuga kuri uyu muntu w'umukristo uzanye intego yo gusana imitima y'abantu, yo gufasha imitima y'abantu, yo gufata abantu kabashyira Kristo. Iyi ntego muri urugendo rwawe wayigumyeho? ntawaza ko iyo mikoro afite intego nziza, Satani akamuvangira, akavangirwa n'umuhaye uburyo. Ndavuga umunyamakuru utumiye umuntu wavuye mu rugo afite intego nziza. Ariko uzi ko Rutayisire yavuze ko wagira ngo hari ibintu muduha ari urusha. Hari akantu pastor, ako kantu uvuze, hari igihe wigeze ujyana intego nziza se wageraho bakabivanga, ikintu kimeze nk'ibishuko? Ntago ari mwebwe, naje kuzabaza impamvu, cyangwa turaboneye ariko si twese. naganiriye na Sabe arambwira ngo mikoro iroshya. Yego, niyo yoshya cyangwa yoshywa na nyirayo? Oya, ntabwo ari abanyamakuru, ahubwo urumva iyo ufite ikibazo gikunda kubaho, umuntu aza rimwe na rimwe yasenze afite avuga ngo sinjye ugiye, ni message mana umpa ibyo ngomba gutambutsa. Iyo agarutse rero mikoro nyine iramwoshya, agaruka noneho we aje ibintu nari navuze bwa mbere, nabivuze ari message ivuye ku Mana. None uyu munsi nje nkanjye byari byakunzwe kandi ntiyibuke isoko yari yabivomyemo, agaruka noneho ari we. Umva nanjye munsubije ku karago. Icyo kintu kirakomeye. Wenda si cyo kintu cyari cyaje, ariko reka nkivugeho, kuko urumva turi ikiganiro ushaka kuzacana henshi hatandukanye. Ushaka uri kukirebera kuri Nkunda Gospel, kuri Himbaza, kuri Zaburi, kuri Evangélisez le Monde, kuri Iyobokamana, kuri ahari hose uri kukirebera. Hari ikintu kijya kibaho cyo kutibuka the source, isoko. Yego. No muba Imana imbabarire, munyihangane, nanjye banga Imana imbabarire, ariko munyihangane ko ushobora kubivuga ngaragara nk'umuto muri byo, ariko nyine wenda nibi babi bifite bihure n'ibyo umuntu agenda abona. Niba uzi ko igikundiro cyawe cyangwa se iryo jambo ryiza, ibyo bintu byiza uri gutanga ukabikunda, wabibonaga wabisengeye, wabibonaga hari ahandi hantu wibesa, hari ukundi kuntu byagenze, ukaba noneho wirirwa utanga bya bintu, utakibona umwanya wo kujya kureba ahandi wabikuraga, udasubira ku isoko. Ntago mvuze iyo nibatekereza wenda ko bose bajya gusenga, abantu nko kubaca imanza ryo kuba batagisenga. Oya, nibageyo nta kusukoza kubwira abantu ngo bajye gusenga, urumva uri bwisobanura. Nibageyo hari n'ikindi nshaka kuvuga, kubwira abantu ngo bajye gusenga, nibageyo. Hari n'ikindi nshaka kuvuga. Hari abantu fide, hari abantu bakundaga ikintu cyitwa ijambo ry'Imana. Yego. Akaba ataza kuri Nkunda Gospel ataraye abisengera, anasoma ijambo ari buvuge, ataza kuri Sena, ataza kuri Bokataso, ariko akazafatwa kabisa n'ikintu cyo kuvuga ngo ibintu ndabifite, ibintu ndabimenye, ibintu ndabivuga. Akazagira ibintu bikamushana ntabimenye, agakomeza kaza ntasenga, ntasoma, najya Nkunda Pastor. Hari ikintu mwigiraho ku kintu cya mentorship cyangwa se
tubyita wenda umushumba w'umwuka cyangwa se wo mu mwuka cyangwa se umuntu wigiraho. Pastor ari kinagira hejuru yo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana, agira kandi kantu gakomeye ko gusubira ku muntu wigiraho. Yego. Wa muntu usa nkaho wavomye ibintu byinshi. Twese tuvoma kuri Kristo, ariko nyine hari abantu dufata nk'abashumba cyangwa se nk'abantu batumentarinze cyangwa se badufashe muri inzira. Njya nkurikira Pastor ku Master Chaine no mu byigisho bye, wumva hari utuntu tugaruka, ya mu myigishirize ukabona nyine hari ahantu ugira gutya akajya kuvoma, ntago akiri wa muntu ukora ameze 2020 2022 ariko akimeze, ukabona nyine hari utuntu agenda yiyongeraho bitewe nuko atavuye ku isoko. Yego. Pastor warasoje narimbaze ngo nicyo kintu usanga turi kubura kandi turi benshi. Yego. Bibaye byiza abavuga butumwa abantu bose bari hano kuri YouTube tukige kabisa kandi twongeye twumve ko gifite imbaraga muri ibintu dutanga. Yego. Pastor Imana ntivuganye nanjye mu rurimi numvara warwumvise asanga Uwiteka atantumyeho nkaba Imana bike ntabwo uzi ibintu bimbayeho. Arahanuriwe. Natani yaje muri iyi nzu. Ubwo buhanuzi ni ubwawe. Natani yaje muri iyi nzu. Ariko uburyo Natani yahinjiye rwose aragira atari ikintu nkundira Pastor asubira ku isoko. Uwiteka avuganye nanjye pe. Ni ukuri. Mu buryo bukaze kandi buhanuzi ni ubwawe. Kandi ku karubanda turabanye mukozi w'Imana muhabwa umugisha. Aha. Base nari ngiye kuvuga ahantu umuntu abonera ibyiza wagiye uhabonera byinshi wavuze utarondora, ni naho kubitirwa imijugujugu, ni naho haboneka ibibombe, ariko mu by'ukuri ugakomeza ugahagarara ukema ukagaruka n'ubundi umuntu akaba ushobora gukora nk'ikiganiro n'urugero undi agahita ajya kucano nk'eshanu n'urugero avuga ati Pastor Mutesi ibi kandi biri negative mu by'ukuri buryo uhita uvuga uti ubu ndebye nk'ahantu Mutesi aryamye ubu yararembye yaranoze, umuntu akakubona wagarutse umeze neza, uracyavuga amagambo meza, uracyavuga uri positive. Iyo ntambara ugenda uyirwanute muri iyi myaka ingana gutya. Sharakoze cyane nyine ubwo rimwe na rimwe harigiye mutubaze ibibazo bisaba kumena nk'amabanga amwe namwe. Hariho igihe cyageze numva nicuza ikintu cyatumye mfata mikrofone kuri YouTube. Numva nanabireka mbwira n'Imana ko ngiye kwikorera ibindi nkava muri ibi bintu. Bobo ahishuriwe icyo wari gukora icyo gihe. Ubundi umuntu yakora kandi akanayibaho, na benshi n'abacuruzi bayiriho. Yego. Ariko numvaga ngiye kubivamo, Imana ingarura filime y'uburyo naje kuri iyi mihanda. Nagize ikibazo gikomeye cyane mu rusengero, ndabyibuka umuntu anyandikira ibaruwa itandukanye n'ibintu natekerezaga yakabaye ambwira kuko yari nk'umubyeyi wanjye. Njya kureba inshuti yanjye mfite cyane bakibagabaga yitwa Jose, mwereka iyo baruwa, ndayimwereka, mweretse ibaruwa, tujya imbere y'Imana turarira. Ubwo iyo baruwa yari ijyanye n'ibintu nari maze iminsi mbona bidafite aho bihuriye n'umuhamagaro wanjye, ariko nshinjwa hari ukuntu nigeze kwigisha ibyago bisa n'ibyaha. Ibyago nari nagize, ariko ugiye kunkubita wese akankubitira kuri ibyo byago. Ugiye kubwiriza akabwiriza Mutesi, ugiye kuvuga kugira ngo byumvikane agakubita Mutesi. Njye imbere y'Imana ndarira. Ndize njya gusengera mu rusengero rw'umuprofete bita Ernest. Hari haje umuhanuzi bita Birestaye. Noneho Birestaye yari akibyestara rwose, sinzi ahantu ari. Ushaka ko bitestaye. Naramubuze ndisizira menya Imana yaramutumye kwestara ahandi, njyewe iwanjye nta kinyestarira. Iwanjye nta kinyestarira. Imana yamutumye kujya kubyestara ahandi. Arangije nari nicaye mu iteraniro hari kwa kane mu cyumba cy'amasengesho. Birestaye aravuga ngo mukozi w'Imana wowe, arambwira ngo mbonye uri ahantu ufite mikrofone ifite umugozi, ngo wabwiriza wajya imbere umuntu akawukura. Uko wijya imbere umuntu akawukura, kandi koko nari hari iminsi ifite igiterane Rwamagana
cy'abadamu ngira ngo muri Zion Temple umuntu agenda aragisiba avuga n'ibitavugwa kabambwiye ko bigikunze naje kugisengera nagize gute noneho nyine narafite ukuntu asibira amayira aho ngiye kubwiriza hose akajya kuvuga ibintu akagira gute kandi ntafitiye ubusobanuro nababwiye ko buriya hari ibintu bitandukanye ibyago n'ibyaha biratandukanye ibyaha ugerageza no gusaba imbabazi kavuga uti narabikoze yego ko ibyago ntubona uko bisobanura ntawe usaba imbabazi z'ibyago ahubwo nyine uricara kuko utazi uko byaje byagutunguye bikakwikubitaho uremera nyine ukarira bagukubitira ibyago ukarira burya nibe n'ibyaha usaba imbabazi ukaba n'umunyabyaha bikarangira urumva rero we yankubitishaga ibyago ariko ibyago bigenda gusa n'ibyaha nkabura rero uko mbivuga noneho biresita yarambwira ati uko wigira imbere uwo muntu arakurura wagira imbere agakurura ati ngiye kubona mbona Imana iguhaye mikrofone sans fil iragufata iguhagarika hejuru ku gasongero ukajya bugakwira isi yose wa muntu yongera kubona ahantu yongera kugukururira ati rero Imana irambwiye ngo kuko wagiye kuyiregera koko niyo naregeye kuko wayiregeye nturegera umuntu akaba ariyo waririye akaba ari ipfukamira Imana irambwiye ngo ubu tuvugana wa muntu murarangizanyije iguhaye ivugabutumwa ryo ku isi ese ati wishidikanya Imana igushyize isi mu biganza none ntangira kujya muri geography nkareba isi ukuntu isi izajya mu kiganza cy'umuntu rero kanceceke ariko nibutse iryo sengesho nta turona rifite ryo kumuhana kuyemo isaha nari nambaye gifite umuntu yaranzaniye hanze ndagenda ndayimwambika ko numvaga Imana inkoze ku mutima ndataha ndagenda ku cyumweru ngarutse ndi kwa Diedone apana kwa Ernest ku cyumweru ngarutse ubwo Ernest no kubabwiriza icyumweru cyose ngarutse Ernest yaje icyumweru kwamamaza biciye mu banyamakuru nta munyamakuru uzakwamamaza n'umwe ni Imana izakwamamaza ntise gute ati nivuga butumwa uzamamariramo atuzagira ibiganiro by'isanamitima gutyo abimbwira gutyo ari ku cyumweru ndangije njya gusenga reka mbabwire ubu muzabaze Joel azabibabwira neza natinyaga abanyamakuru niyo nakubonaga gutya n'ubu hari umuntu ugimbwira ati ko shaka kugusura nta munyamakuru uri iwawe gutyo urumva hanyuma rero mikorofone gutya nkakwira isi naravuze nabonaga abantu bavuga baki nkavuga biriya bintu sinabona ibyo mvuga nta nubwo nabwiriza kuri biriya bintu ntabwo bishoboka njya gusenga Imana irambwira umuhanuzi bita Dawidi yitwa Dawidi ngo wahoze abani bari mu ishyamba naraza mpamapu nababwiye ko Imana ivugana n'umuntu mu rurimi yumva ahantu hose ntabwo Imana ivugira mu buhanuzi ngiye nikundira na Bibiliya ariko Imana intumyeho gutyo iyo ariyo ndabimenya amamapu y'ubuzima bwanjye bwose ukuntu ivugabutumwa ryanjye rizaba mu rusengero gakeya ararivuga ryose ambwira ukuntu bazankubita imijugujugu ambwira ukuntu bazanongwanya Imana irambwira ibintu byose mbwira nuko bizagenda bandwanyije mbwira uko izabigenza papa byose birarangira ndangije nza kuri uyu muhanda rero mfite amakuru ibintu ndimo ubwo ndacyasubiza ikibazo wambwiye ngo mubona nakomeye ntabwo ari jewe na amakuru mfite naje ahantu mfite amakuru biriya byose mubona bakora mbifitiye amakuru cyokora hari igihe umutima wandiye numva ndababaye ko nuratukwa n'umuntu utagize icyo ukora kibi ntaho muhuriye nta sambu mugabana nta rubibi uyu muntu ntimusangiye umugabo cyangwa ngo mube muhuriye ku mugore runaka umuntu uyu muntu urumva rero ngiye wa mugani kuba umutesi kwitwa mutesi ukaba na bucura ni ikintu gikomeye cyane akantu ko guteta nyine kazamo cyo birasinguna n'abantu bavuga nabi kisinguna n'abavuga n'abantu batukana cyo numva birambangamira shwi mbwira utekane twara ibintu byawe ndarira Imana iraza nyine irambwira iranyigisha inyereka ko ibintu byose bigira intambara inyibutsa ko nyahaje yabimbwiye ndongera ndakomera nyine itangomerera kuri iyi mihanda naho biva biriya byose bibaye ari ibintungura nakabaye naranirutse ariko ko biza mbizi ko bizaza ntimurebe izi ntambara ziri kuba ngiki kiganza ndi umukozi w'Imana sinjya nzana ibinyoma ibi bintu muhamagara umuntu bita Sekazuba nimumuzi
foromo nimba ari indi foromo Rwanda. Sekazuba yambwiriye mu iteraniro hano i Remera nagiye kubwiriza kwa Pastor Ernest, ndimo kubwirizayo na Sekazuba na Theo Inzahuke. Icyo gihe na Janvier wo muri ADPR muntuze nawe yarahari. Sekazuba ahagarara kuri aritari aravuga ngo Pastor Mute, ugiye guhura n'ikigeragezo cy'amagambo kandi uzavugwa n'abakozi b'Imana kuri YouTube. Aha niho bazakuvugira. Tariki Imana irambwiye ngo do bizamara amezi 3. Ndarira mbwira Imana na 3 ni menshi we. Nzaba nasaze. Ni myinshi Imana ndarira. Ikiganiro kimwe kirahagije kuri YouTube. Urumva ndarira arambwira ati Donaya tariko ibyo wakora na 3 ntazarenga humura. No abantu twari kumwe harimo n'abazamvuga abizi ese yego abantu twari kumwe umuntu akuvuga byaranavuzwa hari ko abantu twari kumwe nimumfashe gusenga. Urumva nimumfashe gusenga nibiki byose ndarira sha umuhungu witwe Jide w'Iburundi arambwira ati nabonyurira imbere y'Imana atariko ngiye kubwira urabizi uri mama wanjye ndakuba uhuye n'ikigeragezo cy'amagambo bazakuvuga ni Imana izoba yabyemeye gutyo izaba yabyemeye ariko Imana imbwira ibanga riri muri ibi bintu nibimara gusoza nzababwira amakuru yabyo ngiyewe hubwo haduke n'abandi nk'icumi basohoza ubuhanuzi basohoza ikimana yavuganye nanjye amezi ntarashira ntagarashira harabura bitangiye vuba bitangiye vuba ubu uri muri nibishya kubita rimara kubita hari nkabangaye badutse baraho ngewe iyo mbarebye kambabwiza ukuri hari n'abagushinja ko wabise nk'imbeba mu mateka nuko mbeshyera buriya Yuda nubwo tumuvuga akumujyemwe ko yashyize hehe yashyize mu bikorwa ibyanditswe byavugaga yatagambanira Yezu uyu munsi ntago nge nawe tuba twirata amaraso twirata umusaraba nuvuga ngo raba abantu mubareke Sekazuba yarabihanuye avuga ko nzavugwa n'abakozi Imana yavuze ko ari aba Satani niyo mpamvu nubambajijeho ndabubaha kuko Imana yambwiye ko nzavugwa n'abakozi bayo ntago ari aba Satani. Umuntu ashobora guhita yibaza ngo umukozi w'Imana kuko ashobora kuvuga undi mukozi w'Imana cyangwa baba bahindutse babaye aba Satani. Ntago baba ari aba Satani. Ibyo bintu koko bibaho ko umuntu ahura n'ibyo bikomere abitewe n'abantu kandi bagikorera Imana n'ubundi kuko Imana yemera kurekura ibyo bintu ngo bibi bombe kandi nawe uri umukozi wayo. None se nzavuga iki mu minsi izaza igihe nzaba ndi kubwira umuntu ko ashobora kugeragezwa n'abo bahuje titire n'abo bakorana umurimo w'Imana. Irigega giye ndi guhabwa ngende mu ishuri nge rero uri ku ikosi ndimo ndifatira ubu ndenda gufata indi diplome mwicaye aho izi ntambara zibaye muzireba umunsi nzazivuga muzaba wa graduate none atatu jewe nahawe 3 mundeke niyigire igihe nikigera nukuri ibi ntago bizatinda nta nubwo bazahora babivuga sibyo. None se nkawe reba nk'ikinyamakuru bariho nujya uzansangaho ndi kuvugaho ubutumwa bwiza nyiracyo nigeze kubwiriza ijambo ry'Imana yaje kundeba iwanjye turasangira rwose vitari mvuga ubutumwa bwiza aragenda tumaze gusangira uyu munsi afite abari kunsenya ntabwo ari we nta nubwo bari abakozi ba Satani. Sekazuba yamanuriye ko ari abakozi b'Imana bazamvuga. None rero mugani ngi wa Fideli bakorera ihemana niyo mwijuru none se ko yambwiye ko ari 3 ikabyivugira urumva buriya mu gihe kizaza hari abantu nzakomeza mbabwire ngo ngiyewe navuzwe n'abakozi Imana bagenzi banjye uyu munsi wa none ibintu bavuga bibaye ari nabyo koko ntago bakabaye bajya kunshyira ku karubanda bakora iki banyorosa bavuga bati uwacu aratewe mutabare wenda Bibiliya ni nziza cyane kandi ijambo ry'Imana ni ryiza cyane yego ritanga structure cyangwa se umurongo uko ibintu cyane cyane nk'ibi mugenzi wawe cyangwa se mwene data niyadukwaho n'icyaha cyangwa se niyadukwaho yego itanga structure yavuga ngo musange umuhugure cyangwa se umubwire iby'icyo yakoze nakunanira muteze cyangwa se mumusange muri babiri undi mwene data cyangwa se niba ari pastor zana undi mupasiteri bakorana mumusayi muri babiri nibyanga kandi nabwo
mumujyane mu itorero nk'itorero mwicare hamwe mumugire inama bwatse ibi biri kuvugwa ibiki n'ibiki byageze nabwo murebe ko uwo muntu adahinduka cyangwa se abanye nibyanga mufate nk'igicibwa umuntu wifata agafata ijambo agafata ikiganiro wenda ubu nibyo biriho akajya kuvuga ikintu ku muntu atarigeze amwicaza niba ari impuguro ngo azimuhereze amuhugure akamuhugurira mu ruhame adafite gihamya ajye kumubaza amakuru ayemeze baganira musengere kuko ongeramo ngo agamije kumwangisha rubanda kuko ntabwo biri ari ukunkundisha abantu uzi impamvu nari mbivuze hari abantu benshi bagukunda bakubona nka role model mu by'ukuri umuntu akaba arwana iyo ntambara kibaza ngiye Fidele nshobora kuba umuntu turi kumwe muri kwali cyangwa se mu murimo w'Imana ashobora kwifata akamvuga cyangwa se agakora ikintu runaka kandi agakomeza kwitwa umukozi w'Imana nanjye ndi umukozi w'Imana umuntu sobanura Pastor Mutesi ni umukozi w'Imana abari kumuvuga baracyari abakozi b'Imana cyangwa batanye nk'umupasiteri umuntu ashobora kukuza akakubwira ati ngewe umudiyakoni mugenzi wanjye nibo bari kumurira ibintu turarwana penda kwemera ni intaragahanga ni inzu yaryo wabisingwe ni intaragahanga nta reka mbibabwire neza kwemera mu iki kiganiro reka mbikusobanurire neza no gukomeza kubita abakozi b'Imana bafite undi wabatumye utari Imana kambikwereke neza mbo kereka niba bashaka kereka niba umugambi w'Imana iri guteganya kuca muri bo byose byaba none se ubundi ko Imana yari abakozi b'Imana gani yari ko Yesu azapfira abantu Yuda yazize kuki Yuda tumuvuma yagambaniye Yesu kuki n'abayuda bageze i Kigali kuki yari yatoranyijwe muntu ntiyatoranyijwe mu ntumwa kuki Yesu yavuze ngo turi buhuze yari intumwa ya Yesu rero niba hari isengesho bakwiye gusenga ujye wirinda Imana kwigukoresha mu nyungu zayo gusa wowe nta nyungu za kubonamo genda zibonamo kubera iki ndavuga kuri bo bavuga kuri bo bavuga Imana ikagukoresha mu nyungu njya nemera ko Imana ishobora gukoresha mu nyungu zayo gusa ariko wowe ukaba ikintu cy'igiti cy'igisitati kitaza gusaruramo akantu na gato ahubwo uri busaruremo intambara insangano iki n'undi wagurishije ikiganiro akarya hari ijambo ry'Imana rivuga ku bintu by'inzabya ko turi inzabya ariko yo iri kuvuga ivuga ko mu biganza by'Imana cyangwa se ngo mu nyumba hari ibikoresho by'icyubahiro n'ibikoresho by'ibyisoni nke kandi byose biba mu nzu y'umuntu umwe Imana ifite abantu yashyiriye mu Mana bwayo ifite abakozi bayo ariko badashinzwe cyangwa se mu byo bazakora batazabwiriza ubutumwa bwiza bazaza ibintu bakabikora pastor uri kuvuga ngo si umukozi w'Imana ibyo bakabimukorera kandi like still bakira abakozi b'Imana batazabihembe noneho bazabihembe igitangaje mu Mana bw'Imana nuko bazabihanirwa Bobo twabyemeye bya bikoresho by'ibyisoni nkebwo nibyo biri gukora muri iyi minsi ahubwo noneho baretse gake oya nibyo ni ibikoresho nibyo biri mu nyumba ni ibintu turi gusoma mu ijambo ry'Imana ntago ari turi kwibaza ngo noneho wa muntu jewe cyangwa Pastor Mutesi uri kunyura muri iyo situation ari kwiga iki uri gukura yahaye masomo usibye Imana kubikubwiye ngo ndaguteguye mwana wanjye kugukorera ibi nibi cyangwa se bagiye kukuvuga amasomo ukura muri icyo kintu nayahe uvugwa yego ese nyine uvugwa ari gusarura iki mbo muratubwira icyo uvugwa sarura n'ababyumva kuko dukwiye kuba tunahagarara kuri microphone tuvuga ngo ibi bintu turimo abazabyumva bazatekereza iki ngewe icyo bakoze ku icyo kibazo nubwo gikomeye ngo ntabwo barakaza ntabwo mbakira ndaza gutereka mikrofone hasi niruke urumva ikintu cya mbere ntashobora kwirengagiza bike ibuka ko Yesu yirukanye Satani ariko agakomezanya Petero yego iyo ni isomo rya mbere Yesu yirukanye Satani ariko akomezanya Petero Satani yavugiye muri Petero yego Yesu nirukana Petero yaramubwiye ngo mvi inyuma Satani washinze urumambo mvi inyuma Satani nukumenya ikiramo kuko Imana ivuga kuri iki kiganiro turaza kurwana na gitera yes abyumva neza ikindi mu bicunge neza umuntu umwe ni preziri wanyanditse y'inkuru aravuga ngo ntago ndi umukozi w'Imana ngo natandukanye n'umugabo ndabireba ngi Imana ndarira irambwira Imana nibaze ahantu nanyuze wahanyurije preziri kugira ngo yemere ko ntako ntari nageze ariko wasenze neza
cyansaba yego message Yego. ndamubwira ngo ubaye uri gucuruza ibyago bya Yobu ntabwo aka kanya amarira ya Yobu gitondo kimwe yazatemba agahagarara ku muryango wawe agatembana ibintu. Yes, niko namubwiye, narababaye cyane. Ni umurokore mugenzi wanjye, nta na rimwe aransanga ntituraganira, ntazi ibyambayeho, ntazi aho nanyuze, nta nubwo ntago ari intyoza ngo ndushe kumenya uburyohe bw'umuryango, sibyo? Ntabwo ndi umugore w'ikigoryi yabyanditse akiri umusore utazi uburyo abyanditse vuba, bimaze iminsi, yabyanditse mu bihe byashize. Ntabwo urumva muri we ni nko kubona mugenzi wawe yarashwe, muhuje ubugenzi, ukaza ugakubita icumu ukamusogota mu mutima, ukamubwira ngo awa nta pole iri muri we, kandi ni umukristo mugenzi wawe, nta pole, nta nubwo turanaganira basinga amenya amakuru yanjye. Ibyo birangiye, ikintu nababwira ni kimwe, mucunge neza icyanditswe cya Yobu. Njyewe ujye ukigisha bike, mucunge neza icyanditswe cya Yobu. Mwibuke ko Satani yamusabye, Imana iramutanga, yego, ariko Imana imuba hafi mu bintu byose byagiye bimubaho. Murebere Ifazi, Biludadi, Zofari, umugore wa Yobu, bashiki ba Yobu. Urugamba rwa Yobu rurangiye, muribuka ko babandi bose Imana yabategetse kujya kumusaba imbabazi. Muribuka ko Imana yabategetse kugenda bafite amaturo, wa mugabo y'ubwanga amande yahereye kera. Urumva? Muribuka ko bagiye bikoreye, yego, bajyanye amande bike. Ntabwo Yobu yarangiye burundu, ntabwo ziri amapuro ziba zihari, baba baramuvanyemo burundu, ariko ahari kugira ngo ibyanditswe bisohore, sibyo? Murindire gake, njyewe isomo nzakura mu nyuma y'ibi, bariya bose bazansaba imbabazi kandi bazaza banikoreye, kandi uyu munsi nibo bari gukora, kandi Imana yabemereye gukora. Bazaza bikoreye. What do you mean? Amande, bazazana amande, bazazana amaturo nk'uko bayajyanye kwa Yobu, sibyo? Bazaza bayikoreye. Ibihe mu bihe igihe nubwo byafata imyaka 20 Bob muzabireba. Hari ijambo ry'Imana Mutesi yasomye ngo ntihakagire ijambo ry'imfabusa rigomba gusohoka muri mwe, ngo buri kubonye uburyo ujye bukoresha neza. Izi mikrofoni ko zigereranywa n'uburyo bamwe tubaha, ubwo nje kwitangaza amakuru, ariyo mpamvu ndi kukubaza, ese aho ntaho mwebwe abanyamakuru mwaba mugaragara nk'abafatanyacyaha baba bantu? Mera mikoro Bob. Urakoze. Niba hari uruhare itangazamakuru ryagira kugira ngo rikosokora rugaragaza. Ndakivugaho gutya, n'ubundi biri bugaruke kuri cya kintu navuze cy'intego. Turi ibinyamakuru bitandukanye byitwa ibya gikristo, bahagararira. Uretse ko nanone ndi buvuge yuko hari ibyitirira gikristo. What do you mean? Ubundi kuri YouTube, umuntu ukora kuri YouTube, na YouTube itwita aba content creator, yego, cyangwa se umuntu ukora content. Hari igihe rero umuntu ari bubone yuko naza gukora kuri gospel, naza gukora ku by'iyobokamana, ari bubone icyo bita content, ari bubone nyine ibyatanga, ariko atari bubone byavuga butumwa. Undi nawe akaza ashaka iyo content nk'uko mbivuze, ariko content ifite wa mugambi wo kuvuga ubutumwa bwiza. So rero ikibazo kibamo ni iki? Ikibazo kibamo ni ba bantu, cyangwa se ni kwa kundi twebwe aba kuri YouTube z'iyobokamana ni iki? Tudakomeza kwa abakristo. Hari wenda Pastor Mutesi, wenda turi mu kiganiro nshaka kubivugaho. Niba Pastor Mutesi akoze ikiganiro wenda ku Isimbi TV n'urugero, kuko wenda tutamenye cyane mwiyobokamana, ndi bukurikire cyangwa se ndi bwumve ibyo yavuze, mubwira ati Pastor, nubwo ibintu wabivuze, ariko ubutaha wenda uzasubira ubikosore, cyangwa se uzajya ibindi wongeraho kugira ngo abantu babifate mu murongo wa nyawo. Nje nk'umukristo mubereye umujyanama, ntabwo byano mbyuririyeho ngo musenye, sinzi nuri kubyumva. Nje nk'umunyamakuru dusanzwe dukorana, turi mu murimo umwe, icyo mu mariye nyine ndamufashije, kereka natsa kumva inama zanjye. Icyabayeho rero abanyamakuru ba gospel cyangwa se bo mwitangazamakuru ry'iyobokamana, bamwe si bose, hari abakigerageza, usanga tudafite uwo mutima wo kuvuga uti
tuvuge ubutumwa bwiza. niki dushaka gutuma inkuru yacu. Yes, niki cyatuzanye. Ntabwo mvuze ngo abakora itangazamakuru rya gospel ko nabwo harimo ibice bibiri, hari parti y'itangazamakuru na parti yivuga butumwa. Ariko nivuga butumwa rya gikristo hari uburyo rikorwamo. Niba ugiye gusesengura itangazamakuru rya gikristo, ibyo nabyo bitandukanye. Yego. Kuko byaba ikiganiro kirekire cyane. Itangazamakuru rya gikristo, Yego, ndetse nivuga butumwa biratandukanye. Abenshi rero bikema ikibazo kibaho, bashaka kwiyita abavuga butumwa cyangwa se ibitangazamakuru byivuga butumwa bya gikristo, bikarangira batari kuvuga bwa butumwa bwiza, na rya tangazamakuru batari kurikora. Ugasanga n'utuntu tw'udutiku, n'utuntu two twirwa badekrivana ngo bari gusesengura bakubita hasi, ugasanga ari gufata ahantu byapfiriye akaba arashaka kugaragaza. Niba uri umunyamakuru, niba ari story ushaka gutegura, ntabwo uri bugende ngo ufate parti imwe. Uragenda niba ari Mutesi n'ugiye ushaka kumukoraho inkuru, n'ikidegagwemo n'icyo yakoze, uragenda ukora iyo nkuru. Nurangiza ikiganiro cyawe uzagera uzane Mutesi nawe live ubimubazeho. Ibyo niba ushaka gukora itangazamakuru. Ariko niba ari ivuga butumwa, uri kuvuga Kristo, nicyo ushaka kumenyekanisha, niyo message Kristo yatubwiye ati mugende mwamamaze inkuru nziza mu mahanga yose. Nicyo kintu ushaka kumenyekanisha. Rero niba umuntu hari ukuntu bitari kugenda neza, nuzuzaza uri kuvuga Kristo, nujye no kwifashisha byandi byamubayeho, ntabwo uzabikoresha umukubita, uzabikoresha nabyo mwivuga butumwa. Sinzi niba abantu bari kubyumva, ariko nyine ikibazo natwe dufite ikibazo kandi kitoroshye. Abanyamakuru ntabwo tuguma kuri ya ntego, kandi iki ntabwo tubasha kubitandukanya ngo tumenye niba uri gukora ivuga butumwa rya gikristo cyangwa se uri gukora itangazamakuru rya gikristo, ubikore neza. Umunyamakuru wa gikristo ngo yicaye neza mu ntego, hari ubwoko bwa message atakwemera ko zitamba cyane rwose. Cyane Pastor, muri ibi twavugaga rero byo kwiyi mihanda, bora bavuze ikintu gikomeye cyane, ti uko ubonye uburyo niba hari ikintu kigoye abantu bagiye kwicuza mu gihe kiri imbere, ni abantu bahawe uburyo bakabukoresha nabi. Ariko ndashima Imana ko hari na benshi babukoresha neza, bazana abantu kuri Kristo, abandi bareka kwiyahura bari bagiyeyo, abandi barara bariye batari kurya. Yes, ubu buryo hari inkuru maze iminsi mbona y'umubyeyi bita KIREZI Esther hano kuri social media. N'ubundi umugabo we yaraje kuri YouTube avuga ibibazo bafitanye bigiye bitandukanye, birimo ngo kumufatira mu mavideo call ngo yambaye ubusa hamagarana n'abagabo, n'ibindi bintu bitandukanye by'ubusambanya mushinja, kandi akabivugira mu ruhame kuri kamera, abantu bose babyumva n'abana babyumva. Bobo se kahunze. Bobo arimo arasenga avanga iki giko. Bavuze ko ari bwiruke none se karajya bari kwiruka. Bobo numva ko ngurenga iki ni umusore n'ingoma. Arambwiye ngiye kwiruka. Tugende, nababwiye ko ikiganiro cyacu gifunguye cyane, kandi ndabizi ko kiza kugira umumaro cyane. Banza Bobo avuze ngo iki gikombe kindenge. Come on, reka tubibaze umubyeyi, kuko ni n'ubundi biri mu nshingano z'impamvu mubajije, nuko mu biganiro akora harimo ibiganiro by'isanamitima no gufasha abantu bahungabanye ku bw'amadepression n'ibindi bitandukanye, kandi ururimi twabonye ko rwica kandi rukanakiza. Muri aka kanya rero dushobora kurukoresha nk'urukiza abantu. Pastor, niba inkuru za KIREZI warazumvise muri iyi minsi, uramutse ugize umugisha wo kwicara na KIREZI iminota 2, mwagirana ikiganiro giteye ute? Ndamutse ngize umugisha wo kwicarana nawe, yego, icyambere naba umubyeyi, yego, cyangwa se umushumba, ubundi nkaba na Mutesi. Wawe ndusanzwe uriwe? Mbaye umushumba nkoreye mu nshingano, ubundi hari ibintu dukora atari tubikoreshejwe n'inshingano, hari ibintu dukora ari twebwe hatabayeho inshingano.
igihe cyose umubyeyi yego ntakangwa no kuba umwana afite ibyondo. umubyeyi ntakangwa nuko umwana afite ibyondo. right. ahubwo iyo amubonanye ibyondo nibwo amusanga cyane akamwenyega ati ngwino. uyu munsi wa none Esther afite ibyondo. yego bamusize kuko ntabyo namubonanye. yego ndi kubibona babimusize. nabanza nkamufata nkamwuhagira. wabanza ukaba umubyeyi. aba umubyeyi nkamwuhagira nkamufubika narangiza nkaba umushumba nkamusengera. byaba ari no kurakatura tugasengana. ubwo ni hirya aho ngaho mu mbere kandi bitari n'ukuri nabwo yakwatura kuko uko byagenda kose uba hari hose ari gucumura. abantu mutarabona ikigerezo cy'amagambo. nanigiye kuba ati atari n'ukuri n'ubundi yakwatura. yaba fosho wari gucumura mbega. ahantu hose ari aho namubonera namwoza nkamusiga nkamukarabya bundi akatura tugasenga. uko byagenda kose yakwatura kuko ahantu ari ubu afite umubabaro n'agahinda. mwebwe ntabwo ikigerezo cy'amagambo kirabageraho. muzajye mukimbaza n'uburyo kiryana n'uburyo uhagarara ukumva uri gutitira mu mavi kumva gusa nta mugabo nashatse wari wansebye. narigiye kubaza ikibazo naho bari Imana ibaha umugisha kabisa. ninkora n'amafuti bazanyihanganire ariko ubwo byabaye ngombwa ko bajya kuri kamera basanga baba ari nko kwandika basakuje mu isoko basanga hari abantu basebeje kubarenza. yego baba ari abana mu byo gusebye. baba ari abana baba ari agakino gato bari gukina. yego kuko narabimenyereye. hanyuma ikindi nakwicara tukajya inama. umuntu umwe bigeze bamushinja ibintu hano. yego ndamufata ndamwicaza ndamubwira ubu tuvugana ajya ahantu nko munsi y'ameza cyangwa y'igitanda ubwira Uwiteka ngo girira izina ryawe ryonyine untabare. ibintu niba warabikoze simbizi niba utarabikoze simbizi njye kimwe cece kusenge. ntiyanyumvira atangira kuza guhangana. cyokora mu minsi yashize yaraje arambwira ati iyo numva inama zawe iyo cyane ubu ni umukobwa wanjye cyane azambwira ati iyo numva inama zawe ngaceceka singiye kuvuga kuko uburyo navuze nibwo byankururiye intambara. noneho ubwo urumva nabandi yego ngiye nka Mutesi namubwira ko nta jambo na rimwe ari bubone aza kuvugira kuri iyi mihanda rirenze guceceka. natubwire Yesu niwe tumumenyereyeho. natubwire ijambo ry'Imana ryo tumumenyereyeho. umuswa ntakagutere kuba umuswa kuko toke ngo ubuswa bwe bukwafegite ngo iki ibeshye se wisobanye. isobanuro utanga amakuru atamenyerewe. erega burya abantu badusaba ibisobanuro ntabwo ari abantu bacu ba nyabo. abantu bacu ba nyabo nta busobanuro bakeneye ku buzima bwacu kuko barabuze. na ba bandi badusaba ko dusobanura iyo tubasobanura n'undi barakomeza. kano kagereranya si ngombwa wenda ko uri mu muhanda uri kugenda nka kuriya pastor akunda kwiyambarira imyenda y'umweru yera ku imvura iri kugwa mu kwa 12 cyangwa se mu kwa 4 imodoka ikakunyuraho ikakwanduza. uri mu muhanda uri kwigendera umuntu wese muhuye ashaka kuvuga ati uyu muntu uri kugenda muri uyu muhanda asarya ntago yigeze ayibona ko yabaye gutya. wowe ubizi ko iyi modoka yakwanduje nta n'uruhare ugeze ubigiramo. aka kanya ntago n'ubwo uhita usubira mu rugo kugira ngo ujye kwihanaga. umuntu ukubonye wese ari buvuga ukabishaka kandi araba ari mukuri. uranduye ni imodoka yanyanduje. nubwo waba uri mu nzira ugiye guhindura ya myenda babana bari kukubona. rero nujya gusobanura buri muntu wese ngo imodoka yanyanduje ni byiza niba ufite ibyo usobanura. wow nugira buri wese mubwire twaragananga irahagarara hanyuma irihuta reka ba wowe ukomeza urugendo. abantu reka abantu iyo wabagiye ukajya ku musaraba bakakubana
baguhimbira ikindi bakuvuga. yego So rero mbaye umushumba navuga ngo nibandekere umwana. Umubyeyi wese nikavuga niyo afite umwana wiba bamukubitira ku isoko ati mugiye nimuzongere kunkora ku mwana akamurwanira yo cyane kandi azi ko umwana wari umujura. Wakakanya umwana wiko bambore bwe ndo kumurwanirira aya afite niba nta nayo wo guhagarara we bakanse ka amerwe yazatsindira akajya avuga ngo ni mama twasigaranye na Yesu ubwe yaravuze ngo mwagumanye nanjye. Hari abantu bagumana nawe. Gatatu namubwira nka Mutesi nkamubwira ko nta jambo na rimwe yabona za hano akavuga ibyo tumumenyereye. Uriya yavuze nkawe avuga bwa mbere bira tumumenyereyeho kugira gute kugira avuga umugore we. Nta nubwo namugereranya n'abandi bagabo kuko buri wese arivukira. Buri wese akemura ibintu. Birashoboka ko no mu rugo rwabo ibyabo babikemura bahamagara bajya ku karubanda. So rero uriya mugabo ndamya neza ko abantu baramufasha. Ibimenyetso biranga umuntu wagize ihungabana cyangwa ufite agahinda gakabije na biriya birimo. yego Birimo. tumushakira abafashamyumvire. Ikindi natwe abagore tujya kuri social media tukavuga abagabo bacu kandi sikatwumva nturiya nawe mureka tumwumve ariko nyirizina katumwumve kabisa ikibazo uvugwa si ufite ikibazo gikomeye. gahunda ni ukumwumva. Anyibukije ko minsi yashize hari abantu barimo bari batatu se kubera icyo abagore bo bahora baza bavuga ibibazo byo mu ngo nibahumure n'abagabo nibahumure n'abagabo banza n'abasore bajya kurega basha kandi n'abasore baraza kudekarara babwira iki kintu uburyo abagabo baremye n'uburyo abagore baremye ni ukuri abagabo ntibaceceke ibibazo byabo pe wanyu umugabo apfa kigabo sibyo turaza kumufata nk'uwagambaniye abagabo ahubwo musange amagabo yarwo kuba nanjye ndahasuko ari amena kukumva agakoma amashyi akavuza induru ntabwo ari amena. Ntabwo rero twese twabizanye ahangaha ngo tuvuge abagabo bacu cyangwa tuvuge abagore bacu. Niba ari bwo buryo wabonye bwo kuvuga ni byiza kuko abantu baragufasha baragusanga bagerageze. Gusa ikindi kintu mbona ntabwo njya kiriya kigaro ntabwo njya nkirangiza iyo mfishe kabiri gatatu mpita ntekereza abana. Kebura umwana niwe muntu uzi imbere mu bintu byanjye byose. Buriya umwana mwima amakuru umwana nubwo ise yaba yankoreye bingana iki ntabwo nabimubwira. None ngiye uriya mugabo ari kuvuga nkomeza kureba umwana baramwishe yiba byari bikunda ngo ibi biganiro kamana bisibe n'ahandi hose byagiye babisibe kuko uyu mwana arapfuye mu mutima. Bari abo barangije urwabo barakuze bariyeho bumvisha umunyenga. Uyu mwana akuranye igikomere akandagira bazajya bavuga yuko nyina ari indaya isambanira kuri telefone arakomeretse. So rero icyifuzo ufite ni cyiza cyane gishingiye ku bana sinzi ahubwo nimba atari oya abana naho inzego zireberera abana biriya bintu byangiza imitima y'abana byangiza abana cyane. Abana bareba ibiganiro bagahungabana bakagira ihungabana. Yego pastor tukiri kuri ibyo by'ingo reka tugarure Bob mu kiganiro. Wigeze utekereza kubwira Bob ngo ashaka umugore cyangwa nk'umusore nyine wabonaga kandi akora umurimo w'Imana ivuga butumwa afite ubucuti mumaze kugirana wigeze utekereza kuvuga ngo hari byiza by'umuntu wubatse reka mugira inama? Si nibyo gusa ahubwo naramurangiraga